Uyu muturage witwa Bingo Pascal mu murenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo yahoze akorera uruganda rutunganya itabi rwitwa MM and RGD Company Limited kemeza ko yakoreye impanuka muri urwo ruganda yatumye akikiramo ikirenge. Abanakoraga muri MM and RGD Company Limited house premier tobacco company au PTC bakoraga mu itabi. Mfite inshingano yo kuba assistant operator. Mfite imashini nkoresha operator isya itabi yavuye mu meze nabi. Uruganda rukora itabi. Ikibazo nari mfite ni uko nakoreye impanuka mu kazi na free zone hose afite inganda. None de icyo gihe ni porte shari n'icyuma porte shari ye fe imashini iterura gri. Niyo yateruye fe rashi akinde kuri ku kuguru kugira ngo kuba kuracitse. Mbawe ikimuga. Bahita bazana imodoka yo ya kampani niyo sinjyana kwa muganga ntago bahamagaye polisi. Kifuzo cyane uko bandenganura kandi ikindi kibazo nari mfite ni uko bari bandekeye muri asiranse ya RSSB. RSSB ikibazo cyo nagikurikiranye bambwira nshake n'umunyamategeko ndamushaka ndamubona. Ako bigezeho igihe cya nyuma cyo kugira ngo mbone indishyi zanjye by'impanuka nawe nayo. Asiranse inuma igipapuro muri kampani kugira ngo asiranse imeshe amafaranga kampani yanga kumpa igipapuro ngo ntago nshoboye akazi. Niyo mpamvu akomeza agaragaza ko uru ruganda yahoze akorera rutari kumuha inyandiko yasabwe n'ikigo cy'ubwiteganyirize ariyo ntandaro yo kutabona indishyi n'imerekeza. Aho bipfira ni muri kampani idashaka gutanga igipapuro kigaragaza ko njyewe nawe n'impanuka kandi akazi nshoboye. Bo bavuga ko nshoboye akazi kandi mu by'ukuri ubu ngubu barimo barakora kandi njye nta kazi ndi gukora kandi mfite abana mfite umuryango w'abana batatu n'umugore. Ubu ngubu mbayeho nabi none nagira ngo RSSB yo inyobirije ko ngomba kujya kuri kampani bakampa igipapuro kigaragaza ko nta kazi nshoboye kugira ngo bo bajye kumesha indishyi z'impanuka nawe nazo. Icyifuzo nagira ngo mwande bandenganura kuko njye nta bushobozi mfite. Icyifuzo cyanjye ni indishyi z'umuga mfite. Ako nakitse kugura n'umwana nabibona. Ku murongo wa telefone twavuganye na Elisa Nshimiye umuyobozi mu ruganda rwa MM and RGD Company Limited avuga ko ikibazo cye bakizi kandi ko bamuzigamiye bityo ko yakurikirana ikigo cy'ubwiteganyirize. Ikibazo cye kirazwi kwara namusinyiye ya RSSB. Kubera ko tuba twaramutangiye imisanzu igendanye iyo ni harimo n'icyo by'impanuka kandi twaranadekaraye iyo mpanuka nk'uko amategeko abiteganya. Ubwo numva ko rero ataba twanamugiriye inama y'uko agomba gukurikirana dosiye muri RSSB kuko inshingano z'umukoresha zo zarakozwe. RSSB nayo niba hari ayandi makuru ikeneye kumukoresha nayo yatwandikira bikaba ari biro ofisiyoni hanyuma tukabaha izo informasiyo zi kuko na n'ubu ntabwo tuzi niba koko RSSB byarabimutse. Kuko niba twe twarakoze procedure nk'uko zisabwa na RSSB akaba nta hantu muri ayo mategeko ya RSSB bavuga ko umukoresha atanga urwo rupapuro bumvishe bidasobanutse. Arasabwa gukurikirana RSSB niba RSSB hari n'izindi information ikeneye kumukoresha ikatwandikira tukareba ko nazo tuzitanga. Ikibazo cy'abaturage bagaragaza kugorwa kugira ngo babone indishyi z'akababaro si ubwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru aribo bagirwaho n'ingaruka basaba ko ibigo bakoreye byakorana n'ikigo cy'ubwiteganyirize kuzuza ibisabwa umuturage akabona ibyo yemererwa nta ngorane. Janvier Kamanzi, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ni nyuma y'inkuru atambutse makuru ya BTN TV yagarukaga ku mubyeyi wari ufite umwana wahiye ibice by'umubiri we aho yasabaga abagiraneza kumufasha ndetse n'ubuyobozi bw'umurenge wa Remera kuba bwamufasha kongera kumusubiza ku cyiciro cy'ubudehe akabona ubwisungane mu kwivuza mituelle de sante. Ndavuga ni
mwese ko mwansibye nimubimenyeshe nkabamuye nibibazo ndabigenza ne ku mwana wanjye ameze nabi nguko wambwiye ngo kuba muvujije na kwijana ngo genda wongera umuvuze ngo utegereze ngo inteko rusange ndamubwira nti ndu umukene nta kindi kintu mfite nubiyongira ubushobozi mba namuzanye sinari kumusiga mu nzu nimfite ubwoba ko nsanga yanapfuye icyifuzo cyanjye nuko bansubiza ku cyiciro nari ndiho cyambe nkabasha kuvuza umwana wanjye umuntu umva ufite umutima ufite impuhwe amfashije kuvuza uyu mwana kuko kumuvuza kibagabaga byarangoye kumusubizayo intera ubwoba n'amafaranga mfite kuri ubu uyu mubyeyi nyuma kugerwa neza n'abagiraneza batandukanye bamufashije kuvuza umwana we avuga ko yagarutse agenzwa no gushimira abamufashije bose ngo kuko umwana we kuri ubu abasha gukina n'abandi bana ndetse akaba yishimye ikintu kingaruye hano nzanwe no gushima nzanwe no gushimira abantu bose bangiriye neza hari abantu bamfashije mu kibazo cy'uyu mwana hari abamuvuje muri privé uko yarameze mwarabibonye hari abamuvuje muri baho ntago ubushobozi bwaho nari kubwigondera sinari kubishobora hari na kuri BTN mwankoreye ubuvugizi bansubiza ku cyiciro bahise bampa mituweli ndabishimye mbese umuntu wese wagize uruhare mu burwayi bw'umwana wanjye bikamukora ku mutima akagira ikintu akora hari abantu bamamagaye bahise bamamagara muri rirya joro bakimara kubona inkuru yanjye barampamagaye barambwira bati niba wabonye uburyo umuntu uri kuvuza umwana twagufasha tukaguhita ikizagikujyana barankoreye ntago nigeze ngenda n'amaguru n'umunsi n'umwe mana ntago umwana wanjye hari n'abampamagaraga mu ijoro bakambaza hashize n'iminsi bakambaza umwana ameze ate abantu bakomeje gukurikirana imibereho y'uyu mwana Imana ibahe umugisha hari abacishije kuri telefone barampamagara bakanshyiriraho itike hari abashyizeho amafaranga yo kugura isukari n'ifu y'igikoma hari n'uwambwiraga ati uwo mwana wamuha amata yayanywa bakabikora Imana yo mu ijuru ibahe umugisha nta kintu mfite naho umuntu ariko mu maranga mutima yanjye Imana iri mu ijuru Imana igena ibihe byayo ikagena iminsi ifite ikintu yakora ikagirira neza umuntu wese waramburiye ukuboko kungirira neza abikuye ku mutima we nge nta bundi butunzi nta n'ubushobozi bundi mfite naho umuntu ariko Imana yo mu ijuru idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yabera yibagirwe imirimo y'abakora ibintu byiza yibagirwe imirimo y'abagira urukundo Imana yo mu ijuru izaba umugisha narize kubera umubabaro nari mfite ariko ubundize kubera ibyishimo byuzu umutima wanjye kuko umwana wanjye yari yaraboze arararira araramagaze kurya sinari nkibibasha kubera ukuntu umwana wanjye yari yaraboze amashyira drojoba namuheka namukura mu mugongo ibinyama bigasigara mu isume nabireba ndiho mbikuraho nkavuga ngo uyu ni umubiri w'umwana wanjye numvaga agahinda ariko umwana wanjye ubu amaze gukira arakina ararya aragenda aravuga ndabishimye Imana yo mu ijuru yabafashije kugira umutima w'impuhwe n'urukundo nizabibagirwe mu byago no mu makuba izabagirire neza mwarakoze kuri BTN mwarakoze ndagushimiye nawe munyamakuru twakoranye iyi nkuru waramfashije n'ukwitanga kwawe Imana yo mu ijuru izaguha umugisha ndetse n'umudogiteri wamwitayeho kuri baho na ari igihe umuntu akora akazi ari akazi kamureba ariko ukabona ko ari kubikora nk'akazi abantu bose bagize uruhare mu burwayi bw'umwana wanjye Imana izabaha umugisha nta kindi narenzaho mwarakoze anashimira n'ubuyobozi bw'umurenge wa Remera nabwo bwamufashije mu kibazo yari afite kigendanye n'icyiciro cy'ubudehe ubuyobozi bw'umurenge wa Remera umuyobozi w'umurenge wa Remera yarampamagaye bansubiza ku cyiciro bankorera mituweli gusa ikindi kintu barambwiye ngo bamujyane muri kibagabaga ndabamita mbabwira ko nabonye umuntu uri kumuvuza muri privé barambwira ngo nta kibazo
ati hari giye yahagarara ariko reka tugihita tugusubiza ku kiciro nahagarara uzakomezanye n'ibitaro bya leta bisanzwe nta kibazo ubwo rero mituweli bahise bayinkorera badusubiza ku kiciro bahise bankorera mituweli uwo munsi barayimpaye nabo ndabashimiye barakoze umwe mu bitanze mu gufasha umubyeyi yihejura byose avuga ko yemeye kuzakurikirana imigire y'uyu mwana aho ndetse azajya amufasha mu kwishyura amafaranga y'ishuri Janvier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.